Uraza kuhasanga imyambaro y'ikipe ya Rayon Sport kandi myiza cyane. Hari imyambaro yo mu rugo, hari imyambaro yo hanze. Iyi myambaro yose yatangiye gucuruzwa. Hari n'abatangiye gukora urwenya bakavuga bati: "Iyi myambaro, niba Wasili yaravuze ngo 11 ni abazungu, aho na ba Cristiano na ba Messi nabo ko ari abazungu, niba bari mu bakinnyi Wasili yavuze bari buze kwambara imyambaro ya Rayon Sport?" Ngira ngo mwagiye mubibona, amafoto yagiye atandukanye Iva yashyizeho, amafoto yayashyizeho, amafoto yayamennyeho birenze rimwe, avuga ati: "Ariko ubu nta kintu mubonamo mwemwe?" Nta kintu mubonamo ko 11 b'abazungu iyi myambaro nayo yababera? Ati: "Muri abo bazungu rero harimo Lionel Messi na Cristiano." Ati: "Nabo ntibambara imyambaro ya Rayon?" Uwagaragaye cyane ni Cristiano. Ku mugoroba bamwambitse yose. Ngo yagendaga akajya kubaza madamu ngo akambere ni akahe. Ngo byarangiye uwa gatatu ngo ariwe madamu amubwiye ati: "Uyu nguyu urakubereye cyane, bari bugumane." Bariyo ndabakunda cyane. So imyambaro ya Rayon Sport rero yatangiye gucuruzwa, ibiciro ni bya bindi. Uwifuza kurangura wese arimo ararangura umwambaro w'ikipe ya Rayon Sport ku 15,000. Hanyuma ugiye kugura jersey y'ikipe ya Rayon Sport arimo arayigura amafaranga 18,000 muri shop. Hanyuma iyo ushaka ko banakwandikiraho izina ryawe, wongeraho amafaranga 4000, bihagaze inote y'22,000 gucyura jezi yanditseho izina na nimero wifuza. Niba uvuga uti: "Njyewe nzambara nimero 10," genda bayigushyirireho. Niba uvuga ngo uzambara nimero 11, genda bayigushyirireho. Niba uvuga uti: "Njyewe nzambara nimero 9," genda bayigushyirireho. Niba uvuga uti: "Nzambara nimero 8," genda bagushyirireho. 21, vuga uti: "Njyewe nshyiriraho." Niba ari nimero cumi na kanga, nimero iyo ari yo yose ushaka muri Kwesa Collection, ni ibintu bidafata iminota iri hejuru ya 15. Uragenda ukababwira uti: "Njyewe jezi, aya jezi ngaya, ariko none nimwakira n'amafaranga yo kunyandikiraho izina ryanjye kuri nimero runaka." Ibyo barabigukorera, bakabikora mu gihe gito gishoboka cyane. Iyo niyo gahunda ihari. Ubwo jezi igenda uyihahe, ni kuri ayo mafaranga amaze kukubwira. Wowe genda ugure jezi yawe, ibindi bisigaye byose tuzavugana nyuma ku munsi w'igikundiro. Reka tuhite tuzamuka rero, turenze ibya jezi. Reka nzamuke nongere nkwibutse ko umuntu wese gatandatu akanyenyeri 662 akanyenyeri 700 akanyenyeri 11 91 urwego. Kuri intsinzi barabizi, tubarusha igikundiro, kandi si ibyo, tubarusha igitinyiro. Hari ekipe numva zipinga zika Hanyuma gura itike yawe, ugura iya 3000, nko kwisunga ugura iya 5000, ugura 15,000 cyangwa ugura 30,000, ugura 100,000 cyangwa ugura 150,000, wanagura iya Skybox. Ibikombe ni ibintu dusanganywe mu kibuga, duhorana energy, dufite abatoza n'integereranwa. Bururu n'umweru niryo bara ryanjye, duhari ku bwawe nk'abafana bawe. 3000, 5000, 15,000, 30,000 n'100,000 n'150,000. Ariko ndimo ndabwira cyane cyane aba bantu twigurira amatike y'3000 n'ay'ibihumbi 5000. Muri système narebye nsanga aracyarimo, birasobanura ko mutarayagura ku bwinshi. Narebye muri système nsanga amatike aracyarimo. Narebye muri système nsanga amatike aracyarimo. Wowe muntu uri gutegereza ku munsi wa nyuma, hari uburyo ujya kubona ukabona abantu bashidutse match yabashyuhanye, bashidutse bumva bashaka kuza kureba match, mwese mukarwana no kugura ku munota wa nyuma. Please, please, ndabasabye, ndabasabye, abantu mugure amatike yanyu, mugure amatike yanyu kandi mubikore ubu ngubu. Ndifuza ko mubikora ubu ngubu, mubikora. Ubu ngubu, ubu turimo turavugana ubu, gura itike yawe aka kanya, gura itike yawe aka kanya turimo turavugana. Itike yawe yihaha aka kanya. Code ndayigusubiriramo, wowe uri kunyumva kuri FM. Wigira ikibazo niba uvuga ngo uri umuntu uri mu ntara. Wowe muntu uri mu ntara, hari abantu bakubwira bati: "Twebwe hari imodoka muzagendamo muhagurukira icyarimwe." Hari umuntu witwa Raju Creed. Reka nze mbahe nimero ku bantu mwaguze amatike ariko ntimubone SMS, muhamagaraho byose bikagenda neza cyane, akabafasha. Niwe mutekinisiye muri iyi kampani turi gukorana nayo. Uramuhamagara rwose, hanyuma aragufasha. Reka nongere mbisubiremo, iyi code ndayibasubiriramo. Wowe wigira ikibazo ngo uvuge ngo urareba ngo njyewe. Oya, wivuga ngo njyewe. Barusha igikundiro kandi si ibyo, tubarusha igitinyiro. Hari ekipe numva zipinga zikaba. Wowe ndagusabye, gura itike yawe aka kanya. Niba uri no mu ntara, urebe ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sport zose, hariho uburyo muzahaguruka n'uburyo muzagaruka mu rugo. Wowe wigira ikibazo ngo uvuge ngo ese ngo ko budget yanjye ngo iri limited, ubwo ngo biraza kugenda bite, ngo ningura itike ngo bizagenda bite? Ah, wowe tegura amafaranga yo kugura itike, ariko noneho bitewe n'agace urimo. Kuri défense mwacahe? Haracyari kare ko mwahage. Iki gikosi turacyegukanye amajye. Wowe itegure, Bakunda Rayon. utegure n'itike yawe ku buryo bisi zaba iparitse. Bakunda Rayon. Uzasoza kugura itike yawe, unishyure bisi uzazamo. Bisi zabazana ibageze hafi ya stade. Nimujya no gusohoka, mwongere muhurire kuri za bisi zibasubiza aho zabavanye, ku buryo gutaha nta bintu byo kuvuga ngo urajya muri gare. Muzenjoyinga nibigera aho match irangira n'ibirori byose birangiye, aribwo mufata icyemezo cyo gutaha. Ndakwibukije, kanda *662*700*1191#. Hari umuntu witwa Dukorera Imana Simeo arambajije ngo hari umuntu umbajije ngo amatike bigeze? Papa, turacyari kure y'aho mbishaka ngewe. Mushaka ukuri, turi ku itariki 12 z'ukwezi kwa munani, ariko muri kure, muri kure y'aho tubashaka rwose. Bareba, muri kure y'aho tubashaka. Umuntu wicaye mu rugo uzi ko ataragura itike, ndakumenyesha ko ibaye ari Kigali Pele Stadium yo twakabaye tumaze kuyuzuza, turimo turasingira n'indi Kigali Pele Stadium, ariko muracyari kure kuri Stade Amahoro. Muramutse mugiyemo uko mungana mumaze kugura amatike, yaba yambaye ubusa pe. Ndabakeneye, ndabakeneye, ndabakeneye. Nibabwira ngo ndabakeneye, mwumve ko mbakeneye pe, bimwe byo ku rwego rwo hejuru. Kandi si ibyo, tubarusha igitinyiro. Hari Ndabakeneye cyane. Zikabafera ko zadutsinda. Kutabatsinda ni nko kwisuna, kubatsinda ni nko kwishyushya. Rekura ishoti rigere mu cyungura, tsinda ibitego bagahungetwa, fura ibitego ku kipe duhanganye. Reka noneho mbibutse ku bantu mwese muri kugura amatike. Horana energy dufite. Umuntu uri kumbaza amakuru, umuntu uri kumbaza amakuru y'ibijyanye n'amatike, ndabamenyesha ko muri kure y'aho dushaka twebwe abayobozi ba Rayon Sport. Ngo ndi kuvuga mu ijwi rya perezida, muri kure, muri kure cyane. Amajyepfo bakunda Rayon. Ni ukuri, turacyari kure cyane y'aho tubifuza. Burasira bwaryo bakunda. Mvuze mu ijwi rya perezida. Ku mugoroba twahuye, arambwira ati: "Wasiri, aho ugirira amahirwe yo guhura n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, ubibutse ngo utaragura itike ye ayigure." Reka mbahe nimero ku bantu murimo muragura amatike. Hari abantu murimo muragura amatike hanyuma ntimubone message. Ngiye kubaha nimero y'umuntu mugomba guhamagara cyangwa mukamwandikira nimubona atari kwitaba. Ni umuntu ufite nimero ya 0788878047, 0788. 87 80, hanyuma ugashyiraho 47. Ndongera nyisubiremo, n'umugabo witwa Honore, mumuhamagare kuri 0788 87 80, hanyuma ugashyiraho 47. Reka tuhite tuzamuka rero, tuhite tuzamuka twihuta cyane. Ndacyazamuka ngiye, buri kanya mba ndimo ndazamuka. Tugeze ku isaha y'isaa 4:34. Ku munsi w'ejo, ladies and gentlemen, ku munsi w'ejo muri 11 b'abazungu twakiriyemo undi muzungu. Reka mpite ninjira no muri 11 b'abazungu twagesha. 11, 11, 11 n'abazungu, 11, 11, 11 n'abazungu. Mu matsinda barabizi ndatsinda, ibikombe bya shampiyona ndabimaze, ntabwo mpimba. Amanota 70 nayajyanye udukipe duhinda. Gikundiro yacu y'i Nyanza, ibikombe biri mu biganza. Abareyo bahorana phone, abatoza bahorana phone, abakinnyi bahorana phone, n'abayobozi bahorana phone. Iva manurira amafoto y'uwo muzungu mushya, manurira amafoto y'umuzungu mushya papa. Ye Murera, ye Murera, 11, 11, 11 n'aba.